Ikibazo, Amafaranga inzu urayaduha, ngiyi. tuguha inzu. Muteraniye. Mwiriwe boss. Nyine amafaranga ushaka se ntabwo Umukiriya yabonetse. Nuriya se? Nguyu. Mwabonye umukiriya? Ari kuyatanga. Arimo kuyatanga. Neze ko musakuza. Oya, nta Oya, kibazo, twarimo ntabwo kumvikana. turi gusakuza. Amafaranga Twamubwiraga ushaka ibyiza turayaguha. byinshi. Ariko uzi ko abana baryamye. Abana se? Abana ariko ntaho bahuriye n'amafaranga, kandi wowe bindi kutabyica. Arega n'ejo baryama, ariko ifaranga azabonetse. Noneho ubwo ntacyo, ubwo twibonaniye na nyir'inzu, reka tuvugane none. Muvugana ibiki? Nyir'inzu se muravugana? Wowe uravugana Nyir'inzu iki na muravugana. nyir'inzu? Ifaranga Ubu wasabye wabaye twe ugiye turazizi, ko amafaranga baraza Ikibazo kukwishyura. ni ikihe se? Ikibazo ni ikihe? Ikibazo nyine wowe ugiye None amafaranga se umukiriya turayakuze. se uriya? Umukiriya nuyu, ariko nyine ifaranga watse None se turazizi. Njye mwambwiraga ibyo byose ngira ngo muri ba nyir'inzu, none nyir'inzu urabonetse. Ikibazo Ariko ikibazo tuvugana nawe kiri rero. ikibazo kiri Imfunguzo twebwe turaziguha, turaguha n'icyangombwa cy'ubutaka. Si uri kugurisha? Mfite icyangombwa Tugurisha. cy'ubutaka, mfite, umva. Bimwe twahoze Ntabwo tukubwira nyine. nyisangije na madamu ariho. Wowe nta kibazo. Nta kibazo. Ariko Oya, umubwira iki? Wowe reka Umubwira iki? wowe wikwiriye None se- kuvugana nawe, wikwiriye kuvugana nawe, twebwe Ntabi. turahagije Nese twebwe. mugiye no kumubwira? Turahagira. Oya, Oya. nawe Wowe Mwaretse tukumvikana. Mwumvikane. Nanjye. Ifaranga ushaka Amafaranga wowe turaza kuyaguha ubundi. Uraza kubona ifaranga zawe. Wowe emera kugurisha. Okay, umva, reka mva mbabwire, sibyo? Wowe ntabwo arayaduha. Kanze nongere ndebe. Oya, reba, nta kibazo, reka banza arebe. Wowe wabaye ugiye ko amafaranga n'ubundi Oya, tuyazana. ntugenda, iyi nzu ni iyanjye. Ushaka miliyoni 30. None se kuki Miliyoni mumwegeze? 30, Mwaretse tukumvikana n'uko. Oya, wowe ushaka kwica isoko, wowe ushaka miliyoni 30, reka tumuvugishe, ifaranga zawe araziguha zuzuye. Ku buryo kuvugana nawe byaba bibaye icyaha. Ni ikibazo gikomeye. Wowe yagukatuza. Wowe yagukatuza, nta nubwo yakwemera no kuyaguha. Wowe niyo wumva nawe uri umubose, araguha ifaranga zikeya. Wowe reka twebwe ubwacu tumwiyumvishirize, nta kibazo kirimo. Cyakoze reka mbabwire ukuri, sibyo? Hari ibintu, iyi nzu yo ni nziza pe. Iyi ni nziza. Ariko uburyo ki muri kwishaka amafaranga ntabwo bishoboka. Oya, na ziriya faranga zawe wagabanyaho. Bagucenga. Bamubwiye ariya nyine. Miliyoni 70. Uriya ayo twamubwiye, ayo ushaka niyo twamubwiye. None se 70 ni Miliyoni 70. Ni nyinshi se 70? Niyo ushakamo. Uzi ko iki kibanza jyewe ubwanjye nakiguze miliyoni 15 ntaracyubaka. Reka twumvikane rero, twe kujya amagambo menshi. Eh? Reka twumvikane, fata miliyoni 20. Baby, nawe witangiye kubishyuza ngo utangiye gusinzira, hano tugiye kubyina. Barakubeshya yewe. Wewe. Yewe. Ariko mwasinze, mwasinze. Fata umwana, reka ubunebwe, fata umusaza, reka ubunebwe. Oya, oya. Sitanja. Oya, reka, reka nimukine. Twika rubaga impande muze. Sitanja. Nahagurukana. Sitanja kumuze. Mbese kabwa aba bantu barava hano gute? Reba aba bana b'abakobwa bageze, uzi ko banagufunze. Oya, hafi byari byari byari. Okay, bye rero. Niwe Babasa, mwakoze kunzana. Oya, none se kugiye wowe twavuga kugiye se wigenda. Nagiye none. Umva yewe, uretse kugenda. Wowe wigenda, urumva? Wowe bano ukubita Ubundi ibintu wowe ngwino byinshi. hano nkwereke ibintu bimwe ukorana, uvugana nawe, ariko ubundi wowe nta kibazo, wowe wigenda, ubundi uriya we turamwumva, wowe Ubwacu baza uraduha amafaranga. Ifaranga. Umubosi ni bibi. Tumwigishe, Umubosi turamwigisha ariko guhera twebwe hasi yari inzu urayijyana. yemeye gutanga ifaranga, twamubwiye yuko ahangaha mu minsi iri imbere bazahashira sitasiyo, tuba tugiye None se kumukuramo ubundi ifaranga. mwamubeshye? Hari ubwo mwamubeshye se? Ntabwo twamubeshye nyine, kandi urumva wowe Urafata wigenda nyine miliyoni nta kibazo. 20. Amafaranga se ntuyabye? Ntabwo 20 nazifata, ni nkeya. Okay. No, Uratanga uratanga angahe? Nuko nari magaze abasa, ubwo tuzavugana ubwo. Ariko ntukavuge rimwe. 20 yonyine. Jese mvuze amafaranga make. Ese ubwo wowe turaguha 10 se urazemera? Ego. Hanyuma se ikibanza mbabwiye ko cyaguzwe angahe? Ese urekwa nyine, wowe si ubwo ngubwo unangahe kuko? Ongera ifaranga. Ubwo se nabwiye miliyoni 20. Wowe ongera. Kandi no, mva, katwumvikana. N'izo miliyoni 20 arabihembera. Nawe nta kintu watwihera nawe. Aha wari uhazi. Inde? Ariko Iyo tutaza kukuzungurutsa ngo tukuzane Aha wari uhazi. ngo tukuzane tukugeze aha ngaha, wari Wowe kuhabwirwa uragenda n'iki? guco. Iyi nzu nk'iyi wari kuzayibona, ariko mwagiye muha ibintu Muha agaciro. abantu agaciro. Amagambo yonyine tuba No, twabuze reka ubu wenyine reka ntabwo duhe ibintu wayabibona. agaciro, sibyo? Reka tubihe agaciro. Wa mugani, reka njye mbihe agaciro, sibyo? Kugira ngo neye no gutesha wenda agaciro imirimo yanyu. 65 Sibyo? nta kibazo. Ushaka w'ayo mafaranga. Urareba ibintu ukoze, urareba nk'ibintu dukoreye nk'ubu Nkoze iki? Ubu se none uzayakura he? Umukiriya ko yigendeye, urabura Ariko ubundi ikibazo cyari kirimo ni ikihe gituma mutemera ko Ikibazo cyarimo yo, reka tukivugana n'umukiriya, none twebwe tukaguha amafaranga. Mwamwemeje None angahe rero? Mwamwemeje angahe ko n'ubundi na 25? None turajya kumubwira ngo uraje. ngo uraje, ngo ibibanza ngo waraguze, urumva? None Ubu se wowe urabona amafaranga? Uvuze ifaranga nyinshi baraziguhaye. Inzu wayubaka kuki? Inzu nyine barabanza bagasiza. Hanyuma, Urumva? Ese siko twamubwiye? mu Siko biki? twamubwiye se? Mu biki nyine basiza ahantu hataguzwe? Kuvuza ifaranga nyinshi Oya, baraziguhaye. ntacyo, wowe duhembere noneho uyu munsi, nushaka kugumana n'inzu yawe, noneho tuzarebe noneho Cyangwa reka ngo nje, reka nkore. Umukiriya arabacitse ngo muraba N'ubundi komisiyoneri ngo wari nimbahembe. ushakamo 15, reka baguhereze izo 20, uraduhembamo izo 5. Ehe, miliyoni 5, usigane 15, ntacyo. Namwe muri abantu b'abagabo, murabizi. None Kubaka birahenda. Birahenda ikizu Kubaka wubatse. birahenda, reba Si rukarakara, ikizu. si rukarakara. Oya, iravanze iyi nzu. Iravanze nyine, iravanze nyine. Iravanze. Kandi twe twamubwiye yuko mo None imbere none ari rero amatafari twumvikane, matoya. Twumvikane, mugende muterete umukiriya umugarure. Hanyuma Ndabahemba miliyoni 1. Baba we, oya, yiyumvire nawe n'amagambo tuba twavuze koko, urumva amagambo tuba Oya, ntabwo Ese kugira ngo amagambo ni inyandiko? Iyi nzu mo imbere ibyumba byahoze ari toilette. Nyine. Yego. Tugende tubimubwire. Ehe, tumubwire ko inzu, ko iyi nzu harimo umudayimoni. Idafitemo abapangayi. Harimo umudayimoni, umupangayi wa mbere yavuyemo. Yavuye mu abadayimoni barimo. Ubwo no gusabanya bijemo rero. None se wowe None. amafaranga washaka? Nimugurishe icyubako mbahembe. Urazitanga buri wese Miliyoni 2 basi, nta kibazo. Oya, ndabaye imwe Oya, n'igice, imwe n'igice ndayemera. Tuzigabane gute? Reka ibintu tubyihorere, ntabwo miliyoni 2 uzidu. Ntabwo Ntabwo byakunda. Sigara n'inzu yawe n'ubundi. N'ubundi cyahoze ari ibituwarete bagiye bombi. Ako kabwa, ku izina ry'Imana, buriya nawe tuzashwana. Ariko tuzatwara. Nagutumye gutumira abantu bazima barimo n'abagabo, wazanye aba bakobwa ndabona gutuka. Nkubwire, nazanye abantu kazi. Mbese bamazi he tuziranye? Yewe ko uranzi, Umva, dore birangira. Federico yabyanze, Sibomana yabyanze. Ntabwo wagezeyo. Oya, noneho ikindi yambwiye ngo umurimo ideni wowe. Genda, igenda, isi ntiyaraza hano nkanamwishyura. Turi abantu Reba ukuntu b'abagabo. basinze. Noneho kakubwire. Aba bana basinze gutya barava gute? Ntabwo twasinze, si turaza. Watangira ubwo ni muri gahunda barwanya hagondo urugamba rutaretoreye. Haguruka mamiriza, njyewe nani ntore kare. Yabura. Haruguru we. Cyacukura bazi kubyina sha. Wakinye wowe wabyina uyu muntu hano. Uyu nguyu yasize. Umwanzi uza kwa ngangara kagwishyanga hara kagwishyanga ngoro karyibamba ayo mu gitondo rizamugemo Uyu mwana ni inyambo, ni inyambo. Yewe ndi umukoma amashyi. Ubasha uzi kubyina? Nanjye Mwakiranye. Nanjye nari ntazi. Ubasha uretse Bakomye amashyi menshi cyane. Niwe uburiyemo, reka nawe. Ubyine cyane singari mubyine. Amashyi. Ubasha. Ubasha. Umwe ashikira undi ashikira, mubyinesha. Icyo ni itara we, icyo ni itara. Gerwa. Haruguru aho nareba umuziki arawuhagarika. Uwacuranga, reka nawe murebe. Nyaruguru we. Watwayivuyemo nawe. Umwana tujye mu gusiga Kirwa Nzenza. Ni Nyaruguru Nyamajyepfo. Ntabwo bahamye. Karabandaje. Ayo karirimba ako kaboko ako warushyize. Katiriwe nzenze. Cyangwa ugashimira. Kiriwa Nzenze. Ayo nayanze. Fata, fata nawe. Ikibazo ufite ni ikihe bwana koko? Wakwicaye hano utawe. Mugire. Curanga sha curanga. Agiye ko yigena ataduje. Agiye he? Kabwana we! Reka cyangwa twicurangire twirire. Kabwana agiye he? Ngana ducurangize. Mwebwe ntabwo musi. Kuki mutacuranga wasinda wowe? Yena Cyo ngaho rero. Reka murangize. Rose kabwana anyuze he ko mubuze hano hepfo? Cyane n'indungura mutumye nkaza n'izindi nzoga. Nimwinyweresha, ninywere. Mumureke. Ubuzima. Ewe. Ngenda gucuranga. Amakuru ganyuze. Geregwari, geregwari, geregwari we, geregwari we. Ariko wanyumvira. Ye ni umugabo sha. Mugabo we urakarama. Ariko utyo nasindiye iwawe. Habe winyihengeka wa mukobwa. Wamujyanye mu buriri na. Geregwari, geregwari, we. Icyo mwana. Uyu nguyu nawe Cyo ngaho rero. ni Wasoma ko abandi bari gusoma. Wasomaho. Mubwira we ntari. Ifaranga wemeye kuzitanga. Yazemeye. Ibiki? Ifaranga yazemeye. Ngo mwishyure tugende. Yewe we, mukomere mwa bagabo mwe. Ko mutancuhujera. Mukomere, mukomere. Turi gusoma. Imba hari agasigaye. Murihangana. Izi sa nk'izishize. Tubaye namwe mufata. Zana iryo cupa hano. Oya ntago nawe. Somya abandi. Makuru ki? Ariko uyu musore yambaye neza njye. Si mwana mubwire nyine vuba vuba. Niyo mvirope. Tugende dore yaje nyiri tugende wishyure. Ni amvirope ari mu gama. Tugirire vuba. Witwa nde? Boss. Sohoka hano. Umusaza ntabwo namufata. Mvuze ngo? Ndavuze ngo nta mukobwa mwese musohoke hano. Yewe uyu musaza yambaye. Wabareka se bakamaramo inzoga zabo. Misi baragenda batamazamo izo nzoga. Rimwe kabiri. Ninde yavuze? Buriya yemeye ifaranga. Zibaho ari kuyambaza. Abagabo nabi. Sohoka hano vuba. Karwana. Uyu nguyu ni umuyobozi. Mvuze ngo sohoka hano vuba. Ntabwo uri kumva mvuze ngo sohoka. Inteko igiye Urakica no kumenya. Ako najya mu nteko amara. Hari amafaranga arahari. We nugira ikibazo amafaranga arahari kabaza. Neze muri gushaka ndi. Uri kugira ngo batamenya ibintu tukorera hano. Wa gikobwa wataha. Utaha hano. Nkaho ufite umugabo. Kijyana. Ese mwana mujyana ugaruke batubera Igikobwa si ciza. Garuka nyine bamwe. Ngo twicare. Kabwana yampemukiye yewe Manu we. Mwicare. Manu urakabwana ubucuti bwanje nawe bwarangiriye aha. Ku izina ry'Imana. N'abagabo mwe. Amafaranga zana. Indi envelope iri he? Envelope y'amafaranga yanjye iri he? Envelope y'amafaranga yanjye iri he? We humura rero. Humura bagiye kukwishura tugende. Zana amafaranga nishyure inzu yabonetse. Nanjye reka ntegereze. Amake. Inzu simeze gute? Harayaguha. Ariko mwana sinakubujije kuja mu mishinga utateguye. Iby'imishinga birakureba se? Zana amafaranga yanjye miliyoni 10. Nta mafaranga. Ifaranga zirahari. Wewe yatuvanye mu gitondo atwirukansa atubwira ati ifaranga zitungitse ku giti. Ariko Ibyo twabirangije twebwe nyine. Ifaranga yatubwiye ngo zirahari. Aho witonze wowe. Ko niko nusa Wabirangije urashaka. iyo sha. Niyo mvuye ariko Rahira. Yego data uri imfura yese. Komera. Komera cyane. Aburaka nizo twara abanye mu nkambi muri Zayire. Niyo mpamvu Mungu wawe nanje namurangiye inzu nziza y'igitangaza. Naho ndagusora nkuko rasohotse zibaho ngaho. Wacecetse we bakatwera amafaranga. Inzu iri kuranga ni iyi ngiyi cyangwa ni amacupa. Wacecetse. Iki? Kuko ubundi se niki kijya mbere ko ndabana hari n'ibintu by'intambara. Niki kijya mbere. Reka bayazane. Ifaranga zigiye kuza. Reka babivugane. Icara bazane twane. Uribuka ko ari miliyoni 2 twavuganye. Ndayabaha ariko nta mafaranga. Oya amafaranga arahari. Hari ifaranga. Muzehe nkimubona n'ukuntu yishimye. Reba abantu dusanze hano. Haki ya Mungu inote zo. Ariko reba abantu hari miliyoni 30. Usanga yakiriye abantu bangana ko hari ikibazo k'ibintu. Ko nahagaritse. Ubibona se ko ariko ikibazo uretse zibareka kuburanyabiraho itonde. Umva umereza amafaranga yanjye. Ndamaze nimba nagakoresha natwo ni kukubwibya nagakoresheje kutari kubyumva. Ibihese. Ubuzima nari mbayemo nta telefone. Ngareba usi uko nari mbi. Iyi telefone uzashobora kuyikoresha wowe. Yayishyuye 600,000. Ngaho ibaze. Iyi telefone ntabwo 20,000 ntabwo. Okazi none banyibye. Uriya muntu ko yaba ari umutubuzi sha. Saa y'ubuntu. Oya ngaho se umwanya nyine umwanya. Ako se wakwicaye weho. Uyu si we nuwaheye. Ubwo rero natumyemo abantu bwana nibwa manu ku izina ry'Imana uri umugabo. Umutuma ngo atumire umudugudu rwose yizaniye imidaya sha. Abakobwa. Izi telefone izabande. Izi ni zacu. Iyi niyo yanje. Nangize ngo bya birayi. Mereza vie. Amafaranga rwose nyine twaganyweye. Agani ngabahaye mamati. Dore ukuntu bigiye kugenda rero. Ibiki? Utagiye kubiriza amafaranga yanjye. Umva. Iki se mwigira amaraso atabatabikira. Oya kurwana ntabwo ari byo bikemura ikibazo. Ushaka kurwana se? None ari hehe amafaranga? Ayiga data we. Ugiye kurwana na siko wa mwana we. Kamwana uzitera umuvumo. Uzivuma mu izina ry'Imana. Uragenda gutetegereza twumve. Amafaranga nge umva. Ni muraha ni mubireba. Nabonye amafaranga yanjye. Waretse tukigendera. Uragenda ibisazi biraje. Bani baduha ikibuga. Urajya hehe? Nyine reka turwane hano hagaragara. Sibyo mfashe iryo koti mwa mumfashije kandi muri umugabo ngavayo sibyo se vayo kuna ukanoguza wabonye ko agucitse wabonye ko yigendeye. Yewe rero ntabwo byakunda ibyo bugura nimba bigize reka twishyure n'uyu munsi basi reka twishyure uyu ahubwo wowe uradifaranga zaguzi reka dore nyira wifata gusa oya ndekora wifata gusa uramfata gute uje ntabwo mondi ntabwo bishoboka je ntabwo mondi nyira turamujyana nawe turamujyana nawe wowe ure yakoze iki uramujyana shigiye mwe ifaranga hose igende mwabonye muje kumana ubundi n'inzu yawe kumana n'inzu yawe ubundi uzashake n'abandi ushake n'abandi bakubisune haguruka aho ngaho haguruka asura bakujyana wewe waje uri umubosi ngo uje gukora inzu ntabwo bishoboka Manu Manudi Manu nagiye hese kuri wa mugani ndimbwa pe nsubuye umwana wavuga ngo amafaranga gamumariye iki kandi ndise nagakwiye kumufasha kukagira ico gamumarira ubonye amafaranga mpaye izi ndayara mwana wanjye ubwo ndamuha ikibanza ndimbwa mbwa ningi irengeje 15,000 uri mbwa imwe se ahubwo Manu mbabarira mwana wanje ibi byose ni kabwa uretse Manu umbase kweguriye iyi nzu we ni cyangombwa. Yes ni Manudi wanyu cyangwa se Manudi show ubwo ni kuri social media zose ni show pa kuri pa nana barapira man ariko nabyo nkoze so jya kuri YouTube wandikemo Manudi show ugira filime zanjye urebe banga zanjye zose mba nateguye ni Manudi show cyangwa se nyite Mucoma bro.